niwanga kubana na Charles kujya kubana na James nzahita niyahura. Umutima wanjye urababaye. nta zindi mbaraga mfite. Oya Subize. Yeah. Kanzi kujya. Mama. Mama. Mom. Dufashe nk'urugero no mbwirwaruhame ikiganiro mukuru w'igihugu cy'u Rwanda yahaye Jeune Afrique mu gihe gitambutse cyatambutse muri ubu buryo. Refuse to remove defensive measures, whether it means the troops or troops and whatever else, put it defensive measures. And in your logic, I would a threat be against me. You are asking me to remove my defensive measures, but you are not dealing with the threat. So ikibazo rero ikibuga cyaje kwicurika noneho ubu ngubu pressure iri ku Rwanda gukora ingamba z'ubwirinzi even before yuko leta neutralizing FDLR. Noneho u Rwanda rwo hariho nizo sanctions. Nta sanctions kenshi aganira n'abaturage agaragara kenshi nk'umuheza nguni. Kashama Ruboya bivuga ko ari umuntu w'umushyikira cyane muri famille ya Tshisekedi. Bamwe bavuga ko ndetse mu buryo ubu cyangwa buriya ari umugenerali ukunzwe by'umwihariko n'umubyeyi wa Tshisekedi. Mama wiwe niba bafite amasano wabimbwiye ntabwo yigeze ambwira detail. The United States stands ready to take additional measures against any state, individual or group that threatens the prospect for peace in the region, and especially for any actor that undermines implementation of the Washington Accord and obligations for peace. To that end, the Rwanda Defense Forces must complete their withdrawal from the DRC without further delay, and the DRC must decisively neutralize the FDLR. Accountability, compliance, and implementation are essential to securing lasting peace. Zawe zo gutunga moto nziza igezweho kandi yizewe ziba impamo hamwe na Spiro. Sendege ya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze, utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro. Spiro M1, M2, M3 zisange mu Giporoso ku cya Mitsingi ahateganye na Hilltop Hotel. Hari icyapa kinini cyanditseho Sendege ya Emile. Ukimara kugura yawe uhita uyitahana ako kanya. Ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe kuko tuyitrakinga twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendege ya Emile kuri 0788 307 maze Spiro yawe uyibikeho. Reka tugushimire kandi tuguhe ikaze tukubwire ko tugukunda wowe uri kuri chaîne ya David Marshall TV. No kuvuga nyine ngo wakoze subscribe, ujye ukora like ku nkuru zacu, ujye uzirakinga, ikindi kandi ukaba unakora ama commentaire. Rwose turabigushimiye cyane. Hari ubwo rero abantu bagira ngo wenda na routine kubera ko mu itangazamakuru ngo umuntu atangira asuhuza abantu suko nutabikora hari igihano kibimuhanira, ariko byose biva mu muco ubusanzwe. Gusuhuzanya no muco mwiza wacu, no muco wo gusuhuzanya, yewe ni no muco uri presque universel kubera ko ngira ngo n'abantu baba ibwota amasimbi
wenda ntibashobora kubigira ibintu birebire ariko gusuhuzanya ni umuco. Hari ibintu rega ikiremwa muntu gihuriraho ku buryo utabona ukuntu bikwepa rwose. So muba dusuhuza rero cyangwa se mubo tujya tubona commentaire zabo benshi batandukanye. Twajyaga dusoma amakomantere y'abantu ariko sinzi neza niba ubu ngubu umuntu yabona abantu bari hafi kugira ngo umuntu asuzemo nk'abangahe. Rega ubundi nta mana y'ibyiruka ushobora kugira gutyo ukabona nk'abantu nk'abangahe. Ndabona uwitwa Niyonzima Paterne, reka tumusuhuze. Uwitwa Kagabo Vincent na Mbozi Valentine, turagusuhuje. Mwizerwa Hamdon, turagusuhuje. Mashami nawe nuko, Louis Rudasingwa, Gilbert Ndizihiwe, Binisi my sister cyangwa se turagusuhuje. Ndumva ari abantu turadusuhuje. Dusuhuje abaparteneri bacu rero harimo Sendegia Emile, harimo Barista Fred kandi nimero zabo ziba ziriho rwose. Abantu mujye mubahamagara mubahe icyashara. Niba ukunda ikawa uhamagare Barista Fred, niba ukunda filime ujye kwa Ihogoza TV, Ihogoza Films nako. Niba ukunda kandi rwose ubu ushaka kugendana n'igihe muri transport business, ugende ufate moto kwa Sendegia Emile mu Giporoso imbere ya Hilltop Hotel birateganye. Ubwo iyo uva kuri airport ku Cyamitsingi naho rwose hafi nari house station. Gusa nabonye icyapa kitakigaragara gihishwe ni ibyapa bashyizeho kuko umuntu basa n'abagiye kuhubaka. Sinzi ubona ko Sendegia rero wamuhamagara igihe icyapa utakibona kuri 0782307023 bigacamo. So ni muri ubwo buryo tuba twifuza ko abo dufatikanya rero twagenda twungurukiraniraho. Iyo umuntu agusaba like ubwo Sendegia gusaba amafaranga kugira ngo nawe uramusaba moto, gutyo abo bose n'abandi bifuza kuza kwamaza natwe turabasuhuje. Hanyuma rero turabakunda wherever you are, aho muri hose tubahaye ikaze muri kiganiro. Ikiganiro turi bujye mu update ariho tunareba icyo twakoraho nka commentaire mu gihe ziza kuba zikenewe. Mu byo muri bwumve muri iki kiganiro harimo ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ibanga rikomeye, ntumbaze kuko iryo banga ryamenyekanye, no kubera ko umuntu yabonye nta tangazo communiqué officiel ribihindura, icyo gihe twibyita ibanga. Mu ibanga rikomeye rero kera kabaye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaje guhindura guverineri wa Ituri. Mwibuke neza ko Ituri ari agace kari mu cyo abantu bita etat de siège, no kuvuga ngo gafite imitegekere yihariye kubera ko bakabara agace kari mu ntambara muziberamo, muzi ibibera muri ya ntara. Tunafatireho rero tutaziza kutinda. Ibibera muri ya ntara harimo ubwicanyi bukorerwa ubwoko bw'abahema. Bikavugwa ko guverineri wabwo Kashama Ruboya Johnny no mu general, ngira ngo muri lieutenant general, uyiyoboye kuva igihe hafi ya cyose. N'ubundi dufashe nko muri Eastern DRC muri rusange, reka dufate ino episode y'urugamba rwa M23 AFC na leta ya Kinshasa igihe rwabereye cyose uwo mugavana atarahinduka. No kuvuga ngo dufashe nk'urugero mu Kivu y'Amajyepfo, General Constantima yabaye gavana, Nuri yari gavana, ni wa mujenerali wigeze kuyobora Nord Kivu. Hanyuma nyuma y'iraswa y'idini bitaga Wazalendo Goma byarashwe n'abajepe ba Tshisekedi, agahindurwa akajya mu Kinshasa. Bamwe batagiye gufungwa guhanwa kugira gute, ariko urubanza rwa Kashama Ruboya ntabwo ndarubona. Kashama Ruboya muramwibuka. Uyu mugabo Kashama Ruboya niwe wasimbuwe na General Major Chirimwami Peter waje kuraswa mu rugamba rwa Kasengesi n'ingabo za M23. Ngira ngo muri iyo context yapfiriyemo ubwo ni gato mbere yuko umujyi wa Goma ufatwa. General Chirimwami iryo zina ryaciye mu matwi yawe. Icyo gihe cyose General Kashama Ruboya Johnny yari gavana wa Ituri, kandi Nord Kivu na Ituri byari muri status imwe ya etat de siège, no kuvuga ahantu hategetswe mu buryo bwihariye. Yewe hanahuza abagavana basanzwe ngira ngo hari hayoborwa na Kareri Nzanzuka Sivita. Mbere yuko ubwo butegetsi bwihariye bujyaho hajya abategetsi b'abasirikare. Nibwo buryo rero Ituri na Nord Kivu byayoborwaga n'abasirikare, kuko
ubwo buryo bwihariye ahantu ari mu bihe by'amakuba akenshi ubona nyine ko butegekwa n'abasirikare muri iyo emergency status. So abo rero basize Ruboya agigagurana n'ubuyobozi bwa Ituri ipfamo abahema umunsi ku wundi, Ituri irimo kuberamo ibitero bya ADF ku rwego rukomeye, Ituri irimo operation Shujaa y'ingabo za Uganda, Ituri yabayemo urupfu rw'umukomanda w'ingabo za Uganda wa operation Shujaa wari ku rwego rwa commander brigade, uwo muramwibuka. So aho rero murumva yuko ariho uyu mugabo yahereye amenyekana cyane nka gavana kwanza, urumva kubera ko ayoboye agace nyine, kandi nawe ntabwo yicecekera, so kuvuga ko ari umuntu wagiye ngo apfe gupfa gusa, nyine ari uko bambe ngo apfe kumenyekana izina rye gusa. Mbabarire, narimo nshakisha izina ry'uyu mukoloneli waguye hariya, ndabona ari Colonel David Byaruhanga, commander of the 409 brigade. Ngira ngo bavuga ko yapfuye nyine mu minsi muri icyo gihe. Uyu Colonel David Byaruhanga akaba yari umukomando wa brigade 900 wapfiriye mu gace ka Ituri. No kukwereka ngo Ituri naho ntabwo tuvuga Kivu Kivuyeho gusa, nka Ituri nta kiriyo cyangwa nta cyabaye. Ubwo turimo kuza kuri Ruboya, bivugwa ko izi nyeshyamba zarashiye umukoloneli ntawe uzitandukanya bita Kodeko, ari umwe mu mitwe y'inyeshyamba cyangwa y'abazarendo, ariko bari commanded mu mayeri menshi cyane na Kashama Ruboya, cyangwa se bari muri under control ya governor wa Ituri. Tuvuge wenda ko anagiye Kodeko izakomeza kubaho, ariko abadukurikiye mu byumve neza ko ubusanzwe ari ibintu biri presque monnaie courante kuba rwose muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Usanga umuntu w'umugavana, umudepite uvuka ahantu, umujenerali umeze gute, ashobora kugira nawe ari muri leta itsinda nawe rimeze nk'irirwana. So n'aba bazarendo mubona bajya kutumba, abandi yande bose bari muri leta, kandi cyangwa se bafite abadepite babakuriye. Ujye ubona ko amafaranga yabo ajya azanwa na babitakwira, azanwa nande. Byo kuba uri umu notable ahantu ukagira na militia, ntabwo ari ibintu birenze muri Kongo bibaho. So uyu rero Ruboya bivuga ko muri commanding yiwe mu mayeri menshi cyane yaboramo Kodeko irwana muri ako gace ka Ituri. Agace ka Ituri na Beni kakanabamo na inyeshyamba za ADF, ariko mwibuka ko iki gitero ntabwo cyatwererewe ADF naro, ari yitirirwa Abagande, cyatererewe Kodeko. Hello my lovely people, ni Barista Fred. Right now nanje kubabwira ko twatangiye gukora mu birori bigiye bitandukanye, tangamo ikawa kandi nziza yujuje umwimerere. Ushaka ko dukorana mu bukwe, mu birori bitandukanye, party n'amaniversary, waduhamagara kuri izo nimero. Kandi ushaka kwiga gukora ikawa neza, twagufasha. Murakoze, ciao. Iri under commandoma ya Ruboya, bituma rero haba hishaza rikomeye cyane hagati y'igihugu cya Uganda n'uyu Ruboya. Batigeze n'umunsi rumwe operation Shujaa y'ingabo za Uganda na Kongo zimushira amakenga ko ataba ari mu bantu biyerurutsa ngo bigire ko bari mu ruhande rwa leta bumva icyo operation Shujaa ivuze, ariko kandi ko yazonze cyane nk'umujenerali, nk'umugavana. Ino operation banavuga ko operation irimo brigade y'ingabo za Uganda, ubwo byumvikana ko n'umugabo za Kongo hatabuzemo abandi bangana batyo hafi division nzima. So bivuze ko rero uyu mugabo yasabwe na Uganda cyane yuko uyu mugabo yahindurwa, aho General Muhoza atari yiminwa. Yewe binavuga ko urugendo rwajyanye General Muhoza cya Kinshasa kubana na Tshisekedi hari hanarimo nyine icyo kintu cyo kuvuga ngo Ruboya afite uruhare mu kuzambya operation Shujaa mu gihe bo baba bagiye bashaka, kuko banavuga ko aburira izo za ADF akaziburira nyine tejo muzaraswa. Ayo mayeri yo muri Kongo yanakoze kuri FDL muri operation zitandukanye. Bivuga ko FDL igihe kimwe yajyaga ijya guhigwa ikarariburiwe, abajya kuhiga bagasanga yimutse, bamara gukora icyo bita operation ikongera ikagaruka. Ibyo nabibwiye ngira ngo n'umwe muntu babuze muri FDL bita Bahati, ajya atanga ibiganiro mu itangazamakuru. Ni mushaka nzamubahamagarira tuganirize, atubwira ibyo byose ko hari igihe babaga bari ahantu FARDC izaza kubarasa ejo ikararibaburiye bakimuka, yamara gukora iyo pseudo operation yongirwa operation
hanyuma nyine bwacya bakongera bakagaruka muri ubwo buryo ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatatu n'umwaka utambutse 2005 nibwo nyine Colonel David Byaruhanga yarashwe arasirwa muri Ituri, araswa n'aba rebels ba Codeco bivuga ko bari muri operation bayoborwa n'uwo Kashama ariho ishaza ryahagurukiye cyane. Uyu mugabo akaba yarakuze guterana amagambo na chef d'état major y'ingabo za Uganda General David Muhozi Kainerugaba. Bigaragara yuko yari yarasabye yuko uyu mugabo akurwa hariya, ariko byanze bikunze ubwo nyine umunsi we n'igihe cye cyageze byagizwe ibanga rero, kuko urareba ku matangazo officiel muri FARDC cyangwa se muri local government cyangwa se muri presidence cyangwa se kwa premier ministre, ukabona ko nta hantu rwose n'ibinyamakuru byo muri Kongo bivuga ko yasimbuwe akakurwa kuri uwo mwanya. Ariko uko biri kose uretse n'urwo rupfu gusa, ariko nkuko bayavugaga ko General Chirumwami muri Nord Kivu pana muri Ituri ari mu bantu bazambyaga operation zo kurasa no kudislodginga abantu ba FDLR, bisobanura ko nawe yakoranaga diru nabo ubucuruzi amakara ya Nyiragongo buri kimwe cyose. Just nibo byumva gutyo aho uhereye hose wumve ko muri Kongo ibyo bintu birakorwa bigatinza mu operation, urumva. So nuko rero uyu Kashama Luboya ni umusirikare waruyoboye kariya gace, agaragara kenshi aganira n'abaturage, agaragara kenshi nk'umuhezanguni. Kashama Luboya bivuga ko ari umuntu w'umushyikira cyane muri famille ya Tshisekedi. Bamwe bavuga ko ndetse mu buryo ubu cyangwa buriya ari umujenerali ukunzwe by'umwihariko n'umubyeyi wa Tshisekedi, mama wiwe. Niba bafite amasano wabimbwiye, ntabwo yigeze ambwira detail, ariko nyine bavuga ko ndetse muribuka uyu mujenerali ari video yigeze gukora anenga ubutegetsi bwa Tshisekedi n'igisirikare ngo kidafasha uko bikwiye abapfakazi b'igisirikare, ngo gihora cyohereza abaza kubabarura gusa kandi ngo nta kintu babamariye, ndetse ngo iryo barura ry'abapfakazi rikaba risigaye agahinda gakomeye abapfakazi ribibutsa ababo barapfuye ariko bagategereza inkunga ivuye kuri leta awi ikabura. Iyo critique yarayikoze cyo ko hacaye igihe hatumizwe Kinshasa, mwe bati karabaye buriya none ntabwo ari burokoke Mabuso, ariko yagarutse yemye, ndetse agaruka mu myitozo mishya aho yakundaga gukora imyitozo ya gisirikare yambaye kabisa outfit za siporo, ukamubona ko yari umuntu utabura kuvuga c'était un général de troupe mu buryo bumwe, kuko na cyane cyane ko umugeneral uyobora intara hari ameta dossier jawe nayo commande opération ziberaho ngaho bigwira ini concomitance bibiri cyarimwe. Yagaragaye rero akora siporo yirukanka n'amaguru aganira n'abaturage n'iki, kuko ntabwo twavuga ibintu bivuga kuri negativité y'umuntu, ariko ntitunavuga ibintu kuri positivité, kuko mu general akaba gavana akagaragara mu mihanda akora siporo n'abasirikare be cyane, yabaga ubona akora siporo n'ingabo ze, ariko akajya ku baturage akabaza ibibazo byabo. Niyo sigisi yagize ukaba ureba Kivu y'Amajyaruguru yararinze yamburwa leta kugeza amagingo yanyuze mu bagavana batatu, ubwo tubare Kasivita Nzanzu Karoli Kasivita, tuvuge General Constandima, tuvuge Chirimwami warashwe, tuvuge General Eva Somo Kakure ngira ngo uyobora Kivu kuri side ya guverinoma. Abo bose uko ari bane bose yabayoboreyemo. Ni umujenerali wategetse Ituri kuva muri manda ya mbere akadukirana manda ya kabiri ku Tshisekedi, si je ne me trompe pas. Nuko bameze. Yasimbuwe rero, reka hari dutegereze turebe niba hari icyo bizahindura kuri operation zabera hariya muri Ituri. Ndavuga operation Shujaa n'izindi, cyangwa niba abahema bazaruhuka kubera uyu mugabo yahinduwe, ntawamenya. Ubwo ngubwo nyine nibitagenda neza, ubwo nyine bazaba ari wa mwaka wibereye ku bantu bayituri. Ariko uko byagenda kose umuyobozi mushya araza agahabwa n'andi mategeko mashyashya, ndetse na scope azakoreramo y'akazi. Ntekereza ko nta muyobozi uri bishyashya azana, nubwo hatabura amanyanga yandi ashobora gukorwa. Uno mujenerali rero yasimbuwe nande nkuko nagendaga mbabwira, kuko tutaza kuguma ngo uri kuri Kashama
ngo twe kuvuga nyine abamusimbuye ubu ngubu uwagiye ku ntebe ninde. Ndabizi niwe mufitiye amatsiko mutuwo konsi ndima nako uwo General Ruboya yasimbuwe nande. Uwo mu general rero akaba yasimbuwe na General Major Kasongo Mulumba Batoka Gabi. Major General Kasongo Mulumba Batoka Gabi has been appointed the military governor of Ituri province, replacing General Ruboya Kanshama, whose dispatcher had been demanded by several months by Muhoozi Kainerugaba. The reason for this change have not been communicated. En fait, article 2 sont abrogés. En fait, kugira ngo twisegure kuko no kwisegura n'umuco mwiza w'abanyamakuru, icyahishwe nuko yasimbuwe bien entendu, hanyuma igishyashya nuko yasimbujwe. Aha ni kuri ETNC mu ijwi ry'umunyamakuru wasomye itangazo, twumva itangazo. Vu la nécessité et l'urgence, sur proposition du gouvernement, le Conseil supérieur de la défense entendu ordonne, article 1er, est nommé gouverneur militaire de la province de l'Ituri, le général-major Kasongo Mulumba Batoka Gabi, matricule 1-90-90-25101-67. Article 2, sont abrogées toutes les dispositions antérieures contraires à la présente ordonnance. Vu la nécessité... ni ukuvuga rero nk'uko uyu mugabo bivuga ngo nk'uko biri biteganywa ngira ngo n'amategeko yo muri Kongo, akanama k'umutekano gashinzwe umutekano muri Kongo kashyizeho nyine uyu muyobozi mushya. Nyine ntabwo abantu bari bazi ko uyu Ruboya, kandi nta nuzi Ruboya umwanya wundi yahawe ngo nuwuhe, ubwo nizere ko bizamenyekana nyuma. Nuko itangazo ryabivugaga rero, nuko itangazo ryabivugaga, hanyuma bose uko bigenda bivugwa biravuga ko Kainerugaba ariwe wakunze kubisaba Tshisekedi. Hanyuma rero abantu bagiye babikoraho amakomantere atandukanye, batese mu by'ukuri Kainerugaba niwe ugena uko ibintu bigenda, ese niwe utegeka kariya gace, byagenze gute? Muri tweet imwe Muhoozi yigeze kwandika hano rwose kuri Twitter yiwe, yaranditse ngo only want 3 things from the DRC: stop killing my people, the Himatutsi, remove the very toxic governor of Ituri Ruboya, repay us for our embassy that you burnt down. Hano ni Muhoozi Kainerugaba wanditse Twitter, iyi tweet ku itariki 10 z'ukwezi kwa 4 umwaka wa 2025. Arandika ngo mu by'ukuri ibintu dukeneye kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ibikurikira, ni ibintu bitatu. Icya mbere ni uguhagarika kwica abaturage dufitanye isano, abahima b'abatutsi. Icya kabiri gukuraho guverineri very toxic governor, sinzi uko nabivuga mu Kinyarwanda, ariko no kuvuga ngo ni governor wuzuye ubusagwe, wuzuye uburozi wa Ituri, amuvuga mu izina Ruboya. Icya gatatu aravuga ngo kutwishyura ibyo mwatwitse mu gihe mwatwikaga ambasade yacu hariya. Ubwo niba barabyishyuye simbizi, ariko kimwe mu byo yasabaga urabona ko gitangiye kujya mu buryo. Ndabona Governor Mulumba umushyashya birimo bigaragara, aragaragara yambaye impuzankano za polisi, ngira ngo ntabwo yari muri, ashobora kuba atarari muri kariya kanama mu basirikare, ariko ubwo nyine nuko byagenze. Ino nkuru rero tubaye nk'abayifataho umwanya gusa, abantu bakomeza kwibaza nyine niba Kainerugaba ariwe utegeka Kongo, ariko ni umufatanyabikorwa, niba yabajanaga nyine. Ubwo urumva ko pressure y'igihugu cya Uganda ishize ikagira gute, ikashyirwa mu bikorwa. Abantu bati rero nta wamenya, niko nduza abakongomani batangiye kwandika, batora Ruboya muvuga ko yajyanywe nk'igihano cyangwa se nko gukurwa ku mwanya, mushobora kwisanga ari ubaye chef d'état major w'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umwe yanditse ati do you believe General Kashama will be promoted as chief of staff? Akavuga ati
uremera ko ashobora no kuvamo umugaba mukuru w'ingabo, byose ni ibintu bishoboka. Reka rero turebe uko bizagenda. Ni umujenerali umenyereye akazi, ubwo amaherezo nyine no kuzareba se bizagenda gute. Kandi buriya wanasanga wenda ku bakongomani bavuga bati ntabuze ibyiza akoze akorera igihugu cye nk'umusirikare, kuba yatagira ibyo atumvikanaho n'igihugu cya Uganda. Wenda nibabona hari yangu ni ngapi Uganda yatwaraga nyinshi, Muhoza akaba yivugisha. Nese Muhoza akunda igihugu cya Kongo kurusha Kashama Ruboya nkaho kuko ari n'igihugu ciwe. Ngayo nguko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tunyarutse kandi uyu munsi nibwo nduzi bitangazamakuru bitandukanye bivuga yuko inteko ishinga amategeko yemeje umushinga wo gutegura ivugurura itegeko nshinga. Mu Gifaransa ikinyamakuru Le Journal d'Afrique sur TV5 Monde cyanditse kiti l'Assemblée nationale approuve un projet de la loi permettant l'organisation prochaine d'un référendum, de quoi ouvrir la voie à un possible troisième mandat du président Félix Tshisekedi. L'opposition qui a boycotté le vote appelle à des manifestations le 3 juin. Nyine hano ngo inteko ishinga amategeko yemeje umushinga w'itegeko rihindura ritegura kamarampaka cyangwa referendum ku bijyanye no guhindura itegeko nshinga riha uburenganzira Tshisekedi bwo kwiyamamariza manda ya gatatu. Uyu munsi kandi ubwo nasomaga ibinyamakuru byo muri Kongo nibwo nitegereje nsanga hari itsinda ryo kuri rando rwa perezida ryagiye mu muhanda, naryo si ukwigaragambya we, baravuga bati rwose birakenewe yuko natwe dushyigikira uyu mushinga w'itegeko nshinga. Uko byakozwe mu nteko n'abandi bari hanze bakoma mu mashyi bati oye Tshisekedi endelea kabisa. So ngayo nguko nibyo twavuga rero muri Kongo. Tukiri muri Kongo kandi no muri Repubulika ya Kongo kubijyanye n'u Rwanda na Kongo, leta ya Amerika ndabona hariho bavuga ko leta ya Amerika n'uri uhagarariye ibiganiro, intumwa ya Trump mu karere k'ibiyaga bigari iri mu uhagarariye ibiganiro nyine by'ibibera muri Kongo, yongeye gushyira igitutu ku bibazo kuri ibi bihugu kugira ngo bikore ibishoboka byose nyine byihutirwe. Ntabwo ari ibintu bishyashya urebye, ariko nanone hari icyo ndeba hano Masad Bros yatangaje, ni wa munyamerika nyine uba mu buhuza. Ni ku magambo yanditse ku itariki 5 z'ukwezi kwa karindwi 2026, hari ku saa 8:59 za nyuma ya saa 6, ubwo ni ku isaha ni Kigali mu Rwanda. Mu magambo yanditse ati building on ongoing efforts to advance peace mubabarire security and prosperity in Eastern DRC and the Great Lakes region, the United States has now sanctioned senior commanders of both M23 and FDLR for atrocities committed against civilians and for undermining the peace process in Eastern DRC. The United States stands ready to take additional measures against any state, individual, or group that threatens the prospect for peace in the region, and especially for any actor that undermines implementation of the Washington Accord and obligations for peace. To that end, the Rwanda Defense Forces must complete their withdrawal from the DRC without further delay, and the DRC must decisively neutralize the FDLR. Accountability, compliance, and implementation are essential to securing lasting peace. Hano yatangiza avuga ati dushingiye tugendeye ku twigoro turiho two gushakisha amahoro muri amahoro, umutekano ndetse n'ituze mu burasirazuba bwa Kongo ndetse mu biyaga bigari, leta z'ubumwe za Amerika zashyizeho ibihano ku bakomanda ba FDL na M23 kubera amabi bakoreye abasivile kandi bishyira mu kaga inzira y'amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba. Leta z'ubumwe za Amerika kubyo ihagaze ihagaze yemye kuba yafata n'indi myanzuro n'izindi ngamba zisumbuye kuri leta iyo yose, ku bantu ku giti cyabo cyangwa se ku itsinda ryagerageza kubangamira iyo nzira y'amahoro mu karere. Ati cyane cyane uwagerageza kubangamira ishyirwa mu bikorwa by'amasezerano ya Washington kandi ari inshingano nk'uko bigenwa n'ayo masezerano nyine ya Washington. Akavuga ati cyokora ku bw'ibyo ngibyo
icyo twakongera hati nuko igisirikare cy'u Rwanda kigomba gusoza urugendo rwo gukura ingabo zabo muri Congo hatabayeho gukererwa. Yabivuze muri amagambo ngo to that end the Rwanda Defense Force must complete nuvuga ngo hano uyu mugabo asa n'uvuga ko icyo gikorwa cyatangiye, akavuga ati rero kigomba no gusozwa nta gukererwa, akanasaba Congo ku neutralize FDLR, akanavuga ko kandi inshingano za buri wese no gushyira mu bikorwa ibyo yemeje ari ingenzi kugira ngo amahoro arambye akomeze kuboneka. Hano commentaire nashyiraho nuko hakomeje kugaragara amakuru y'uko u Rwanda rwaba rwaratangiye ibikorwa byo gukura ingabo zarwo muri Congo zari zihari, zimwe mu bigize defensive measures nk'uko uyu mugabo agenda abivuga, nk'uko kandi byagiye bica amarenga mu mbwirwaruhame z'abayobozi b'u Rwanda, nk'urugero dufashe nk'urugero no mbwirwaruhame ikiganiro umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yahaye Jeune Afrique mu gihe cyatambutse muri ubu buryo. Refuse to remove defensive measures, whether it means the troops and whatever else, put it defensive measures. And in your logic, why would a threat be against me? You are asking me to remove my defensive measures, but you are not dealing with the threat. Is the logic? Aha rero ni mu kiganiro nyine nkuko nababwiraga umukuru w'igihugu yavuze, avuga ko nyine bidakwiye ko abantu bibaza ko igihugu cyakora ingamba z'ubwirinzi mu gihe impamvu itereza ubwirinzi itaravaho. Ati kandi yewe nimushaka muvuge ko ari abasirikare cyangwa se ubundi buryo ubwo ari bwo bwose, ati muri logique mu nyurabwenge mwumva ibyo bintu bishoboka. Urumva rero ko mu marenga ya diplomasi n'ubundi hari icyo Amerika ibizi kuri ubwo buryo mbega bw'imikorere, hari icyo u Rwanda ruba ruzi. Ikibazo kiba gisigaye no kumenya ngo mu itangazo ry'uyu mugabo w'umunyamerika, noneho uyu munsi murebe mu kwandika kwe, kuko mu gusesengura nyandiko ibyo urabireba, yabanje kugaragaza ikibazo nk'iyo withdraw ya RDF nk'uko babivuga, noneho mu kanya agaragaza leta ya Congo ko ari nkaho yakaba yari ikurikira kurandura FDLR. Iki kintu rero kizagorana cyane. Mwibuke neza ko mu biganiro byaberaga Rwanda ndetse na Washington hakunze kugaruka ikintu cyo kumenya ngo ninde ubanza gukuraho hagati yo kurasa FDLR no kwikuraho no gukora ingamba z'ubuzirabanza iki. Ni impaka zamaze igihe kinini cyane, haba mu biganiro bya Washington, mu biganiro bya Rwanda n'ahandi muri platforms u Rwanda na Congo byagiye biganira. So ikibazo rero ikibuga cyaje kwicurika, noneho ubu ngubu pressure iri ku Rwanda gukora ingamba z'ubwirinzi even before yuko leta neutralizing FDLR. Noneho u Rwanda rwo hariho nizo sanctions, nta sanctions gushyira mu bikorwa iyo konobusa. Reka mbabwire, iyo ngeze aha nganda rucanga rumena nkavuga ngo qui vivra verra, mbona ko abafaransa bavuga uzarama rwose azabona byinshi. So ntabwo mbizi ukuntu n'amasezerano yo hagati y'u Rwanda na Congo, njya mbibona no ku masezerano ya M23 na guverinoma ya Congo, ukuntu Amerika mu buhuza yaje kuyahindura nk'umutego itega kugira ngo anytime washibuka n'uwishaka, aho kugira ngo ahubwo ayo masezerano akoreshwe nkakuraho iyo mitego ibuza amahoro kuza. Niba iyo concomitance, iyo gukorera ibintu icyarimwe, FDL yarashwe ingamba zavuye ibyo byose byari bifite na calendrier mu mwaka ushize rwose, ni ibintu birebire twazabigarukaho kuko ku itariki 27 harabura iminsi almost 22 kugira ngo tube twatangira kuganira kuri aya masezerano yo ku itariki 27/6/2025 umwaka urabura na kalendari hari mu kwezi kwa mbere hagazwe iminsi 90 ya mbere ibintu byo byose. So ukibaza Repubulika ya Demokarasi ya Congo isa nkaho idafite prerogative muri aya masezerano, ariko hahanwa noneho pressure iri ku Amerika irimo kuvuga ngo batangiye bagomba gusoza kandi bidatinze. Repubulika ya Demokarasi yo yatangiye iki, yashoje iki? Reka mbabwire ikintu kigoye muri politiki. Buriya mutazabona ngo Bibiliya iravuga ngo kwizera niko abantu bakunze kugira ikibazo, ngo n'uwagira akabuto kasi napi yahindura imisozi ikimuka. Nababwiye ko muri politiki
muri politiki no mu nshingano z'umuturage harimo component, harimo segment yo kwizera ubutegetsi. Ukizera uti nemera ntashidikanya ko ubutegetsi bwanjye butakora mistake ngiyi, nemera ntashidikanya ko ubutegetsi nyine system ikuyobora ubutegetsi bukuyobora butagira gutya na gutya na gutya na gutya. Ariko wibaze niba ibyo Amerika ari ukuri, niba koko nk'u Rwanda rwabo bwaratangiye gukora izo ngamba z'ubwinzi mu buryo bumwe cyangwa ubundi progressively, ese koko FDL yatangiye kuraswa nayo byaba progressive cyangwa ni for pour tout? Ni nkuko nyine bimeze nk'amayobera matagatifu, kwa kuntu utabaza Imana ngo warinde ryari, ngo wabigize gute, bamwe bati ari nkoko n'igiti cy'amanje kindi kubaho. Iyo abantu bekontu bakunze kwita ibintu biri mythique, biri ama mystère, ibitangaza. Nyine ibintu bigusaba kwizera ugahomerezwa vuti nika mbyizere. Uribaza, ndabaza kubabwira ikintu ntekereza. Uribaza iki kibuga cyaje kwicurika gute? Uwanze kurasa FDL nta gihano. FDL ni menace. Yari kuri dismantling neutralizing FDL byari kuri step 1. None abandi kabasigaye step 2. N'amagambo twumvise abayobozi b'u Rwanda bavuga ko bajya babwirwa ngo urabona u Rwanda rufite imbaraga, ngo barwana byagira gute ku rugamba, ntibakombaho buri kimwe cyose. No. So hariho nahoze nambona yandika kare mu akora avuga ngo igihe u Rwanda rwagaragara nk'urukura ingabo ngo muri Kongo ngo n'ikingo zikagaragara ko zihari, kuko ntabwo rwigeze rubyemera, ngo nta kibyemeza imbere y'amaso yanjye, ngo byaba ari intsinzi ngo ya diplomasi ngo ya Kongo. Aba bantu bavuga ibi ngibi ni right yabo. Tubanze kuri right dusoreze kuri iki. No gushuka umuntu. Kuko intsinzi ya Kongo n'ukura FDLR ikadiringa n'u Rwanda ibindi bisigaye. There is no any kind of victory whatever bitari kurasa FDL no kuyicura mu Rwanda. Ni ibintu biro obvious. Ya logique Perezida Kagame yavugaga. Ni logique. Rega nta kintu wakora kugira ngo uhagire FDLR cyangwa ugire gute yereke kube FDL nayo banze itanabyemera. Njya mbona yandika inzandiko atari ibyo muvuga n'ibiki ko abari FDL. So ukibaza byaje kugenda gute kugira ngo uwitwa umuhuza wizewe n'impande zombi asigara akoresha igihagarara afite mu gukandisha inzugi abatekereza, ariko ntakande ku rundi ruhande, kandi umuhuza niyo standing yiwe. By the way, ubundi ubusanzwe biranagoye cyane kuba witwa umuhuza ngo utangire gukangisha ibihano, kuko ntabwo sanctions ari cyo nzira ya mbere mu buhuza mu gihe impande muganira zikemera kwicara ku meza. Amasezerano y'amahoro ni dynamique, il faut faire attention. Ntago amasezerano y'amahoro iyo ava kagera ari nk'amategeko nshinga, n'amategeko nshinga arahinduka. Nta kintu na kimwe ku isi kivuga ko amasezerano abantu bagiranye batayasubiramo. Murabizi no muri administration kugira na contrat n'umuntu ushobora kuyivugurura mukariniyinga. So ibyasinyiye Washington mu kwa 12 mwaka ushize ntabwo ari nka bidahinduka. Amerika ibona hari by'u Rwanda bitanoze babihindura, u Rwanda rubona ari bitanoze babihindura bakongera, kuko kandi iyo framework barashyizweho yo kongera kwicarika bango tugezehe igikwiye niki. Wenda hari bumbwira ati u Rwanda rwabuza gucomplyinga n'ibyo rwemera ko ingasigara yishizwe ibyayo. Oya, niba harimo concomitance cyangwa se kubigendana kuri schedule ikiri kuki bitaba as scheduled. Nditotomba ibi ngibi ndivugisha ibi ngibi nagira gute, ariko simfite version y'u Rwanda icyo rubitekerezaho. Ariko njye nk'umuturage, kuko dufite prerogative natwe muri diplomacy, bita citizen diplomacy, dufite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo ku bijyanye n'imibano n'amahanga ku bihugu byacu, yewe muri rusange n'uburenganzira bwa buri wese. Ukibaza bizageza ryari ko Amerika ibwizwa ukuri? Reka mbabwire icyo ntekereje mu kanya, kandi muzakibona nibikomeza gucya nta gihindutse. Muzabona urwandiko rwandikanye ubuhanga, rwandikanye ubushishozi, bwandikanye kujya umutima amenyo, bwandikanye determination, rwandikirwa Amerika, rwanditswe n'u Rwanda ku buryo Amerika ihagarara muri iki kibazo. Trust me, uzayibona. Icyo ntashobora kwemeza ni igihe hari ugiye kumbura ngo Amerika ntivugaho nigira gute, Amerika ivuga ku bandi. Ntabwo icyo ari gitangaza rwose. U Rwanda rwakwandikira rukubwira ukuri kuko ibintu bimeze naho ruhagaze muri iki kintu. Nkubera ko ano masezerano muvuga ya Amerika, ibi ngibi Masad Bros avuga, yibuke ko hari n'ingingo ivuga ukuntu umuntu utarongewe n'ama masezerano ushaka kuyavamo yavamo. Bifata amezi 6. Aya masezerano yagenye n'ukuntu umuntu atayishimiye yavamo completely. So mbere yo kuyavamo rero, ndatekereza ko u Rwanda muzajya kubona mukabona rwanditse, yaba yellow paper, yaba white paper, yaba blue paper. U Rwanda byanze bikunze nta gihe kizashira
rutagaragaje icyo rutekereza kuri ku migendere n'imigendekere y'aya masezerano, kandi muzabibona, ndabibabwiye, muzabibona. Sindi umupfumu, sindagura, singira gute, rwose ibyo muzabibona. Reka twumve Minisitiri hano w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe ijambo yavugiye muri Security Council, nkurikije ko background yaho yarivugiye handitse, aho yavuze ngo we should not confuse the M23 and Rwanda. The M23 is a Congolese movement that has taken territories. As for Rwanda, we defend our borders through defensive measures in the face of the threat that has existed for more than 30 years in Eastern DRC. Tumwumve said that we should not confuse between M23 and Rwanda. M23 is a Congolese movement that took territories. It's the M23 that is in DRC because they are Congolese. Rwanda, we are defending our border with our defensive measures against the threat that was entertained for the past 30 years in Eastern DRC, namely the FDLR genocidal force and other militias and groups that are working for the Kinshasa government to overthrow the government of Rwanda, as the president of DRC clearly stated on several occasions. Aravuga ati rwose ikiriho ntimukazana urujijo ku bya M23 ngo n'u Rwanda, ati kuko M23 n'abantu bari iwabo bafashe intara z'iwabo, atariko kandi u Rwanda aho ruhagaze nuko rufite ingamba z'ubwirinzi ku mipaka yarwo zihanganye na menace ibaza imyaka 30 iterwa na FDLR n'abandi bafatanyije ibikorwa bitwaje intwaro muri Congo. Hano rero hari wakubwira ati none se ko M23 iyo iri kuri territory z'igihugu cyabo, none mukaba bigaragara ko bishoboka ko hari operation zakoreye ku butaka bwa Congo, ubwo urumva isi zahora ibaza iti ibyo byabaga mu ruhe rwego hakurikijwe iki cy'amategeko mpuzamahanga bivugaho kizasobanurwa. Ngira ngo ntihazabura mu byo bita legitime defense biramutse bibaye yuko igihugu gishobora kujya hakurya no hakuno hatandukanye kugira ngo kicungane n'uburyo bw'umutekano wacyo. Bazakubwira ko na za Leta Zunze za Amerika zihora muri Indian Ocean n'amato yawe intambara ikorera indege kandi hatabari ku butaka bwabo, operation bakorera ku isi yose bagamije ko ibihugu byabo bigira umutekano. Akenshi ntabwo mu byo uzasobanurirwa ibyo bizaburamo. Hanyuma kandi kuri ano magambo ya Masad Boulos hari abagerageje kugenda bandika hano, bagenda bandika, ndabona hari nk'uwamubwiye uwitwa Mutoni Carlin kuri Twitter ati the only individual that threatens the prospect for peace in the region is Tshisekedi, who provided the full support to the FDLR. So why don't you sanction him as you believe that sanctions will end this crisis? Yamaje ati reka babwize ukuri, ati ubundi busanzwe abantu ku giti cyabo bagombye kuvugwa na FDLR babateza ikibazo umutekano mu karere k'ibiyaga bigari ni Tshisekedi ubwe. Ati kandi ni wahaye ubufasha FDLR, ati si kuki mutamuha bihano we, ati mutekereza ko ibihano bizakemura iki kibazo? Nguko uko yamubwiye. Undi ndabona yitwa Ellen Kampire nawe akoresha Twitter yavuze ngo sanctioning the FDLR without holding its sponsor and enabler Tshisekedi accountable is unlikely to produce meaningful result. If the objective is to eliminate the threat posed by FDLR, then effort must address not only the group itself but also the network. Akomeza avuga byinshi uyu nawe wanditse aterega guhana FDL yavugaga kuri bya bihano bivuga ko byashire FDL na M23, ati nyamuneka hanyuma mugasiga uyitera inkunga, ati rwose biragaragara ko nta kintu bishobora kugeraho. Akomeza avuga ati niba intego ari ukurandura ikibazo munyuze kuri FDL, ati kubera iki se izindi mbaraga zitashyirwa no kubayifasha. Ngenekereje mu cyongereza cyanjye muke. Uwitwa Felix Mugenzi yavuze ngo Rwanda has been clear the FDLR must inherited and only then will Rwanda lift its defensive measures. Trump administration must stop seducing Tshisekedi and his regime. Niko yanditse uyu Mugenzi. Avuga byinshi. Uwitwa Gordon Byaruhanga yagize ati Tshisekedi has deliberately refused to neutralize the FDLR, which still remains an existential threat on Rwanda. Lifting Rwanda's defensive measures without addressing the root causes of the problem
will not attain the desired goal of lasting peace in the Great Lakes region. Abandi ko bagiye basubiza bagiye basubiza Masad Bros batirega Tshisekedi yahakanye rwose yivuye inyuma kurandura FDLR, ati kandi FDLR ikomeje kuba menace ku Rwanda rwose ku buryo bugaragara, ati rero gukora ingamba z'ubwirinzi ariko impamvu muzi idashakiye umuti, ati bi rwose ntabwo bizakemura ikibazo kandi ntabwo bizatuma amahoro agamijwe agerwaho. Aldo Havugimana yanditse agira ati the key question for peace in Eastern DRC remains: will the DRC finally dismantle the FDLR? Lasting regional security depends on addressing this long-standing threat. Ati mu by'ukuri ikibazo cy'ingenzi ku mutekano muri burasirazuba bwa Kongo, mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ati igikomeye ku mahoro, igikomeye ku kibazo kiri muri Repubulika ya Demokarasi mu burasirazuba gikomeje kuba gihari ni iki. Ati se mu by'ukuri icyo nibaza, yani nkavuga ati icyo nibaza ku mahoro, ku bijyanye n'amahoro n'umutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni iki. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo y'amashyerezo izashyira isenye FDLR. Asoza avuga ati nyamara amahoro arambye ajyana no gushakira umuti ibibazo bihari, harimo n'icyo cya FDLR kimaze imyaka n'imyaniko. Dr Joseph Nkurunziza Ryarasa kuri Twitter yiwe nawe yanditse agira ngo iki, ati I agree that accountability for abuses against civilians is essential regardless of who committed them. However, if we are genuinely seeking lasting peace, shouldn't we also examine the root causes of the conflict? Why did M23 emerge and continue fighting in the first place? What grievances have they consistently raised regarding the security, political representation and the rights of Congolese Banyarwanda communities? Why have previous agreements failed to address these concerns sustainably? Condemning violence is necessary, but focusing only on the actions of armed group without addressing the underlying causes risks treating the symptoms rather than the disease. Lasting peace requires accountability, but it also requires a honest examination of the factors that continue to fuel the conflict. Uyu nawe yatangiye avuga ati ndemeranya nuko kuko abantu bakwiye kubazwa amanyanga yabangamiye abaturage, icyo ni ingenzi, ati ntitaye ku ari we wese waba warayakoze. Ariko none ku rundi ruhande gushaka uburyo ki amahoro yagerwaho, ati niba koko hariho gushakisha amahoro ko yagerwaho, ntabwo twari dukwiye kuba twibaza uburyo bwo gukemura amakimbirane hariwe mu mizi. Ati se kuki M23 ikomeje kurwana yumva ko kuki M23 iri mu ntambara mu kugeza amagingo, ati se ibyo bavuga nk'ikibazo ifite kijyanye n'umutekano iki n'iki biri kimwe cyose yagiye birondora, ndetse na menasi ko bavuga ikinyarwanda, ati ibyo byaba byarakemutse. Ati se ataya amasezerano bavuga ko yashyizweho umukono abarigeze, ati ko bigaragara ko atigeze yita kuri ibyo ngibyo kugira ngo koko izo mpunyanyi z'abarwana zirangire. Ati rero mu by'ukuri kwamagana ibihungabanya umutekano n'uburenganzira bwa muntu ni ngombwa, ariko se kandi guhora abantu bibanda ngo ku mitwe yitwaje intwaro ariko hatariho uburyo bwo gukemura indwara hakavurwa ibimenyetso, ati rwose ibyo ntabwo by'icyo bitanga. Ati rero amahoro arambye asaba mu by'ukuri byinshi, ati harimo mu bupfura mu kwiga ibibazo no kureba impamvu zitera ibyo byose. Ibyo biravugwa kandi mu gihe FDLR ubutegetsi bwa Kongo bwagiye bwinyuramo rimwe na rimwe ntiburya iminwa bukemeza yuko koko FDLR yagiye iba menace ku gihugu cya Kongo. Nanone ibiri n'ijwi ry'umuvugizi w'ingabo wahoze ari umuvugizi w'ingabo za FARDC bitangaje, ariko Kongo ikemera ko FDLR ari menace umunsi umwe, ejo bugacya n'umufatanyabikorwa. General Sylvain Ekenge mu ijwi ryigeze kuvuga amagambo akurikira: L'FDLR s'attaque aux Congolais, l'FDLR tue les Congolais, l'FDLR s'attaque aux Congolais, l'FDLR tue les Congolais. Parmi plus de 10 millions de Congolais qui ont été tués les 30 dernières années, les FDLR ont contribué à beaucoup de pourcentages
dans cet effectif de mort. Ati rero Fidel yatwiciye abaturage ariko bajya kwifatira imyanzuro ntibayirebeho. Ibi ni ibihamya byose byivugirwa na Kongo ubwayo. Urumva ko aho ngaho rwose ntacyo umuntu yavuga agize yirengagije ibyo ngibyo. Bati rero ikizakorwa cyose kirengagiza ibyo ngibyo nta kintu kizageraho. Mwa Abanyamerika mwe ibyo muvuga byose nta kizagerwaho hadakemutse icyo kibazo. Ibi rero byatanzwe ibitekerezo n'abantu benshi, navugerageje kuvugamo bakeya, n'ubundi ubwo tuzagerageza kugenda tuvuga no ku bindi kugira ngo tuzagende dushaka ukuntu twabagezaho amakuru nyine akwiye nk'uko nagendaga mbivuga. Reka rero n'ubundi tugane ku bindi bibazo, tugende tuganira tugana no ku musozo w'iki kiganiro, tureba n'ubundi amakuru yaba agezweho mu karere k'ibiyaga bigari no mu tuntu n'utundi. Mu makuru yaranze uno munsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, biravugwa ko urujya n'uruza hagati y'agace ka Kashebere na Mungazi nyuma y'iminsi 5 y'imirwano hagati ya M23 na FARDC ifashijwe n'abazarendo ngo hongeye kugaragara urujya n'uruza. Ni mu gihe abazarendo bagabye igitero ahitwa Kibati hariya ya Warikare kuri M23 bakubiswe inshuro bakiruka ngo bakaomongana, ubu bakaba batazi irengero ryabo. M23 ikabikomeje kugenzura agace ka Kibati. Iyi Kibati tubibutse ko ari M23 asabwa gusubira ivi Warikare centre mbere y'uko ibiganiro bya hariya muri Doha Qatar bitangira. So ni ibyo ngibyo rero byavuzwe, ni ibyo ngibyo byavuzwe kugira ngo nyine mu makuru yakunze kugenda agaruka muri aka kanya. So ntekereza ko ugiye kureba utavuga ko hari indi nkuru ya twavuga muri aka kanya. Reka ducecige turebe niba hari ikindi kintu wenda cyakunze kugarukaho cyane by'umwihariko, kugira ngo nyamuneka iyi nkuru itaza kubagendana kugira ngo bigenda neza. Ndabona wa muntu i Bugande bangiye kuba ministre yagiye gusura igituro cy'ababyeyi biwe. Nabandika bati rero nyine ikibazo kibazwaga mu nteko ntabwo ari igituro cy'ubundi kiwe cyavugwaga. Ntekereza yuko nyine ruko yari afite inzandiko batumvikanaho. Ibya Uganda ntabwo byoroshye, sinshaka no kubyinjiramo cyane rwose muri aka kanya. Ikindi mbona hano nuko kuri RDF, ku rukuta rwa RDF baravuga ko kuri wa kane ofisiye bakuru ba RDF barimo Lieutenant Colonel Pacifique Kanyandekwe na Major John Muhikira barangije amasomo yabo mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Karen muri Korea. Gusoza neza amasomo bigaragaza ubwitange, ubunyamwuga n'imihigo yo kugera ku rwego rwo hejuru mu kazi ka gisirikare. Binashimangira umuhate w'ingabo z'u Rwanda mu guteza imbere amahugurwa ya gisirikare n'ubufatanye mu by'umutekano mu karere. Uyu muhango witabiriwe na Brigadier General Ronald Rwivanga, umuyobozi mukuru wa EASF, Brigadier General Andrew Nyamvumba, umuyobozi mukuru w'ishuri rikuru ry'igisirikare cy'ingabo z'u Rwanda, ndetse na Colonel Celestin Kamanda, umunyanama mu bya gisirikare muri Ambasade y'u Rwanda muri Kenya. Navuze Korea cyangwa navuze Kenya? Ni muri Kenya, I'm sorry, ntabwo ari muri Korea. Ndabona aba bakomanda rero barangije. Ndabona n'uwa Air Force, hakaba n'uwo muri RDF mu ngabo nyine zindi mu yindi mitwe y'ingabo, nubwo nta kindi kintu hano babisobanuyeho. Abo rero nabashoje amasomo hariya muri Kenya. Congratulations kuri mwebwe mwasoje ayo masomo, kubera yuko biba ari sawa cyane. Amasomo ni musirikare ni kosi abana nta kundi nyine tu baba bagiye kwiga imibundano muri Kenya. So ndumva rero n'ubundi twareba niba nta zindi nkuru yazihari dushobora kujya. Abarundi bakomeje gusa kwinubira ibijyanye cya kiganiro twakoze, bakomeje kugenda binubira rwose ibyuko bakomeje kwinubira icyuko icya Sumateri twavugaga pasingiyemo baba komando b'abapolisi
ukuntu yari isuzuguritse baracyabyandikaho sha ntabwo barava ku izima tu bati biriya n'urukozasoni mujye mukora ibibuga byo gupasingira mwe kuduteza n'ubundi abantu batuvuga. So ndabona na mutundi nanone abakongomani bagera ku 100 ngo bari ku mupaka wa Tanzania. Ni inkuru ya Okapi, reka ndebe ntabwo bavuga niba babujwe kwinjira cyangwa gusohoka, ariko birashoboka ko babujwe kwinjira. Se reka ndebe environ 100 Congolais bloqués à la frontière de Tanzanie. Une centaine de ressortissants congolais sont bloqués depuis près de 2 semaines à Rusumo, à la frontière entre la Tanzanie et le Rwanda, sans possibilité de regagner la RDC. C'est le premier témoignage recueilli vendredi 5 juillet 2026. Les autorités rwandaises refusent le transit en transition de mesures sanitaires mises en place pour prévenir la propagation de la maladie à virus Ebola. Hano baro bakavuga yuko abinjira basohoka mu Rwanda babujije aba bakongomani kwinjira ku butaka bw'u Rwanda hagendewe ku ngamba zo kurwanya icyorezo cya Ebola. Bivuga ko ubwo nyine bari ku mupaka wa Tanzania babujijwe kunyura mu Rwanda. Bikavuga ko ibi, reka turebe, ni foto ya registration, ntabwo ifoto ya registration yakoreshejwe ni yakavimvira, ariko nyine inkuru yo ikabivuga muri ubwo buryo. Bikavuga ngo dépourvus de ressources ont confrontés à des conditions de vie précaires, ces voyageurs lancent un appel à l'aide du gouvernement congolais, aux Nations Unies et aux organisations humanitaires. Parmi les personnes bloquées figurent les petits commerçants, les transporteurs et des membres de leurs familles revenant de Tanzanie après plusieurs semaines d'activité économique. Selon Toussaint Maïcha, l'un des Congolais concernés, le refus de transit par le Rwanda est motivé par les restrictions sanitaires instaurées dans le contexte de la nature contre Ebola. Nous sommes de nombreuses personnes venues de Tanzanie et qui le transit par le Rwanda a été refusé. On nous a demandé de retourner en Tanzanie pour les raisons liées à Ebola, explique-t-il. Les voyageurs affirment ne disposer qu'aucune alternative viable pour rejoindre la RDC. Le passage par l'Ouganda est jugé trop éloigné, tandis que le monsieur burundaise reste difficile pour certains d'entre eux en raison de problèmes liés à leurs documents de voyage. Des conditions de vie qui se dégradent. Hano bakomeza bavuga ibibazo bahura nabyo. Depuis le 22 dernier, le Rwanda a renforcé des mesures de prévention contre la virus Ebola. Les autorités rwandaises ont notamment interdit l'entrée sur le territoire aux voyageurs ayant séjourné en République démocratique du Congo au cours de 30 derniers jours. Ces dispositions ont entraîné d'importantes perturbations des mouvements transfrontaliers pratiquement dans la RDC. Les villes de Goma et de Bukavu, dont l'économie dépend fortement des échanges commerciaux et financiers avec le Rwanda, ressentent déjà les effets de ces restrictions selon les observateurs. Hano rero abava muri Tanzania binjira iwabo muri Congo. None se ibintu byashyirwaho abo ngabo nabava mu bindi bihugu bajya muri Congo cyangwa nibiva n'abava muri Congo baza mu Rwanda? Ibi ntabwo mbizi rwose. Nibyo Okapi yanditse. Gusa abantu ngo babayeho nabi, ngo baratekereza kunyura Uganda bagasanga ni kure, ngo batekereza kunyura mu Burundi bagasanga ni ibyangombwa badafite. Nese ibyangombwa byanyura mu Rwanda ntibyanyura no mu Burundi. Niba mu Burundi nta restriction bafite, bagende bace mu Burundi, bazagende bagere no muri Goma. Ariko nkakeka ko hano bashobora kuba bafite amakashe basohokeyemo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ya AFC M23 mu gihe Burundi butemera yuko validation y'amakashe y'amastamp ya M23 iryo shaza rikirimo. Ubwo wenda birashoboka ko impapuro bafite z'inzira zabasohoye muri Kongo ziriho ubwo buryo Burundi budashobora kwemera. Nako kantu ndimo gutekereza. Ariko nyine ibihugu byareba ukuntu bibigenza. None se bazaha amahanga habigende gute? Bazarebe ukuntu babigenza, babapakire bisi babajyane iwabo, cyangwa Tanzania ibaho kuba mu gihe icyo kibazo kitarakemuka, kubera yuko ubwo ibihugu bigomba kwicara bikareba nyine ukuntu bibigenza. Reka tubashimire kuri mwebwe mwese mwakomeje kudufasha muri aya makuru. Amahoro y'Imana baye nanga buri mwese mu ruhande arimo. Babwire ngo hasta la vista. Buri umwe wese Imana imuhe umugisha, kandi ntekereza ko Imana iri kumwe natwe. Mukore subscribe, mukore like, share na commentaire ku nkuru zacu. David Jean Marshal, ciao ciao.